Yesu ashimwe bene data. Tugeze muri wa mwanya mwiza dukunda umwanya w'ijambo ry'Imana. Uyu ni umwanya twubaha. Ni umwanya Imana ibigiye kuvugana natwe mu ijambo ryayo. Kuko nta nkuko nkunda kubivuga, Imana iba yaduhamagaye ngo tuze mu nzu yayo kubera ko hari icyo ibishaka kutubwira. Natwe kandi tuba dufite ibyo kuyibwira kuko ni Imana yumva. Ni Imana idutega amatwi ikatwumva kandi ikanyurwa no kutwumva, ikanyurwa n'uko tuyihimbaza, ikumva ibyifuzo byacu, ikakira amashimwe. Imana birayinezeza. Uyu mwanya rero nayo ibigiye kuvuga ivugiye mu ijambo ryayo. Anshimye Imana rero ko nongeye kugirwa aya mahirwe yo kuvugana namwe ku ijambo ry'Imana. Uyu ni umwanya w'umugisha, tuba tugomba kuha agaciro kawo. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenga Imana. Mwami Imana, ndagushimye cyane kubw'uyu munsi wongeye kuduha, umunsi mwiza, umunsi w'umugisha, umunsi wo kuza kubana nawe, umunsi wo kuganira nawe, umunsi wo gusabana nawe. Mana, turabigushimiye. Ni iby'igiciro cyinshi kuba mu nzu yawe Mana, tukahabonera ibyiza byo mu rusengero birahaba kandi tukabibona. Mwami, turabigushimiye. Wabanye natwe, iyo wakoze kubana natwe, ibyatambutse byose Mwami turabigushimiye. Tukuragije n'uyu mwanya mwiza twinjiyemo w'ijambo ryawe. Rero ndakwinginze Mana kugira ngo abe ari wowe uvuga ijambo ryawe, njyewe kubera igikoresho, njyewe nce bugufi Mana, ntabe ari njye, izina ryawe ryo rihabwe icyubahiro. Ngwino rero uvuge, udusobanure icyo ushaka kutubwira Mwami. Mwuka Wera asobanure imitima yacu, kandi nitwumva nitwinangire, ahubwo twumvire dukore icyo ijambo ryawe rivuga. Urakoze rero, duciye bugufi muri aka kanya kugira ngo ushyirwe hejuru kuri Imana. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Iminota ntabwo ari myinshi. Nk'uko nabibabwiye, njya numva muri njye harimo kubasomera ijambo ry'Imana. Uwo ni wo muhamagaro wanjye, kubasomera ijambo ry'Imana. Navuga ngo ku buryo burambuye, wenda ubusobanuro bukaba buke, ariko nibura tukumva ijambo ry'Imana icyo rishaka kutubwira, kuko Mwuka Wera n'ubundi niwe urisobanura. Niyo mpamvu rero tuzatugana ku nkuru zo muri Bibiliya tukazumva, kuko Bibiliya niyo itumurikira, ni indorerwamo. Ijambo ry'Imana rifitiye ryandikiwe, kandi ni ijambo ry'igihe cyose. Abatubanjirije barigendeyemo, abaryumviye ni abanyamahirwe kandi bagize iherezo ryiza. Uyu munsi natwe biratureba. Ijambo ry'Imana burya ni iry'igihe cyose. Niyo mpamvu turyita ibyo kurya. Ni ibyo kurya by'ubugingo, kuko ntabwo tujya duhagarika kurya mu buryo busanzwe kugira ngo tubeho. Ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana tutarihagarika. Ntabwo twabaho mu buryo bw'umwuka iyo nta jambo ry'Imana ntabwo buriho. Niyo mpamvu rero nanjye Umwuka w'Imana yanyoboye kujya nganira namwe inkuru zo muri Bibiliya, nkavuga nkasoma ijambo ry'Imana ku buryo burambuye. Ni Imana burya Imana iguhaye impano ntukayipfusha ubusa. Kuba Imana yaratumye tumenya gusoma, biba byiza niyo tubikoresheje dusoma ijambo ryayo. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Uyu munsi ijambo ry'Imana tugiye gusoma turasoma muri Yohana igice ni icya 8. Turahera ku murongo wa 31, tugende tugeze ku murongo wa 59. Umutwe w'amagambo haranditse ngo abana ba Aburahamu nyakuri. Aho ni izo nkuru tugiye kumva. Ni ikiganiro mu by'ukuri Umwami Yesu yagiranye n'Abayuda. Ikiganiro Umwami Yesu yagiranye n'Abayuda, ubwo ni ukuvuga ngo noneho ni twebwe tugiye kucyumva, ni twebwe kireba. Ni ukuvuga ngo ufite ugutwi kumva ari bwumve. Imana itugirire neza. Reka tuhasome mu izina rya Yesu.
yoho ubutumwa bwitwa bwanditswe na Yohana igice cya 8 tuhere ku murongo wa 31 abana ba Aburahamu nyakuri. Nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Baramusubiza bati, ko turi urubyaro rwa Aburahamu, akaba ari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese, none uvugiye iki ngo tuzabaturwa? Yesu arabasubiza ati, nukuri nukuri ndabwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. Imbata ntiba mu rugo iteka, ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Nuko umwana naba batura muzamubatuwe by'ukuri. Nzi yuko muri abuzukuruza ba Aburahamu, ariko murashaka kunyica kuko ijambo ryanjye ridafite umwanya muri mwe. Ngewe ibyo nabonanye data nibyo mvuga, kandi namwe nuko ibyo mwumvanye so nibyo ukora. Baramusubiza bati, Aburahamu niwe data. Yesu arababwira ati, iyo mu abana ba Aburahamu koko muba mukora nk'uko Aburahamu yakoraga, ariko none dore murashaka kunyica kandi ndi umuntu ubabwiye iby'ukuri, ibyo numvise ku Mana ibyo numvise ku Mana. Nyamara Aburahamu we ntiyagize atyo, ibyo mukora ni nk'ibyaso. Baramubwira bati, ntituri ibibyarwa ahubwo dufite data umwe ari we Mana. Yesu arababwira ati, yari Mana yari so muba munkunze, kuko naje nkomoka ku Mana, sinaje ku bwanjye ahubwo niyo yantumye. Niki gituma mutamenya imvugo yanjye? Nuko mutabasha kumva ijambo ryanjye. Mukomoka kuri so Satani, kandi byose ararikira nibyo namwe mushaka gukora. Uwo yahereye kera kose ari umwicanyi, kandi ntiyahagaze mu by'ukuri kuko ukuri kutari muri we. Navuga ibinyoma, aravuga ibye ubwe kuko ari umunyabinyoma kandi ni se w'inyoma. Ariko njyewe kuko mbabwira iby'ukuri ntimunyizera. Ninde muri mwe unshinja icyaha ko mvuga ukuri? Niki gituma mutanyizera? Uw'Imana yumva amagambo y'Imana, mwebwe igituma mutumva nuko mutaraba Imana. Abayuda baramusubiza bati, ntitwavuze neza yuko ari umusamariya kandi ko afite dayimoni? Yesu arabasubiza ati, simfite dayimoni ahubwo nubaha data, ariko mwe muransuzugura. Icyakora njye sinishakira icyubahiro, nyamara hariho ugishaka kandi niwe uca imanza. Nukuri nukuri ndababwira yuko umuntu niyumva ijambo ryanjye atazapfa iteka ryose. Abayuda baramusubiza bati, noneho tumenye ko ufite dayimoni. Aburahamu yarapfuye n'abahanuzi nuko, nawe ukavuga ngo umuntu niyumvira ijambo ryawe ntazapfa iteka ryose? Mbese uruta sogokuruza Aburahamu wapfuye n'abahanuzi bapfuye, wibwira ko urinde? Yesu arabasubiza ati, niba nihi icyubahiro, icyo cyubahiro ni cyusa. Umpa icyubahiro ni data, uwo muvuga ngo ni Imana yanyu, nyamara ntimumuzi, ariko njye ndamuzi, kandi navuga yuko ntamuzi naba ndi umunyabinyoma nkamu, ariko ndamuzi kandi nitondera ijambo rye. Aburahamu sekuruza wanyu yifuje cyane kureba umunsi wanjye, kandi awubonye aranezerwa. Abayuda baramubwira bati, kutaramara imyaka 50 Aburahamu wamubonye ite? Yesu arababwira ati, nukuri nukuri ndababwira yuko Aburahamu ataravuka ndiho.
nuko batora amabuye yo kumutera ariko Yesu arihisha asohoka mu rusengero. Iri ni ijambo ry'Imana nirirerire ariko ni inkuru za Yesu ari kuganira n'Abayuda. Urumva yari mu rusengero ari gushaka kubabwira ukuri ariko ntago babyumvaga. Uyu munsi impamvu aya magambo numvisha njemo no kugira ngo tuyavugeho gatoya, kuko aba Bayuda mu by'ukuri bari kumwe na Yesu imbone nkubone bamureba, noneho bo bakamurebera mu ishusho bashaka kumubonamo. Burya hari igihe abantu bashaka kukubona mu ishusho bishakira, noneho ntibashake kukubona wenda mu ishusho yawe nyakuri. Yesu rero nawe yari yavuye ku Mana kandi aje kuri mission yo gucungura abantu, ariko mu by'ukuri Abayuda kubera uko bamubonaga ntago bashakaga kumwemera. Kimwe cyo bavugaga ko ari umwana w'umubaji yavutse kwa Yosefu kubera ko yabyawe na Mariya, ni inkuru bari bazi, rero bakamubona muri iyo shusho kandi bakumva badashaka na gato kubihindura. Hari umuntu uburyo udashaka guhindura imyumvire ye, icyo wakora cyose, icyo wamubwira kose, uko afata ibintu n'uko abibona n'uko nguko ntacyo wabihinduraho. Abayuda rero niko bari bameze, ntabwo bashaka kumva ijambo ry'Imana, ntabwo bashaka kumva ukuri, kandi mu by'ukuri yarisobanuraga akabasobanura ko yavuye ku Mana, ibimenyetso n'ibitangaza baribonaga, ariko mu by'ukuri ntabwo bashaka guhinduka. Hari abantu bameze batyo, ijambo ry'Imana riravugwa, ubutumwa bwiza burabwirizwa, ibimenyetso n'ibitangaza birakoreka, Imana irakorana n'uyu munsi, ariko mu by'ukuri akaba ari abantu badashaka kuva muri pozisiyo barimo. Hari abantu badashaka kuva ubutumwa bwiza, hari abantu badashaka guhinduka, hari abantu badashaka guhindura imyumvire, hari abantu bameze gutyo. Abayuda rero niko bari bameze, ariko ku ruhande rumwe umuntu niko ameze, barebaga ibifatika babishyira no mu bwenge bwabo bakumva Yesu nta gaciro bamuha. Ariko noneho muri iki gihe cya none ijambo ry'Imana ni indorerwamo. Ijambo ry'Imana nkunda kuvuga ngo niko kuri, noneho na rya jambo nakundaga kuvuga ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Aha ngaha muri iri jambo ryajemo ngira ngo mwaryumvise ku murongo wa 32, hano niho ryanditse ngo namwe muzamenya ukuri, ukuri ka namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Imana itugirire neza. Ni ijambo ry'Imana yababwiraga kandi akababwira ko ariko kuri. Ariko noneho reka mve ku Bayuda ngaruke noneho muri iki gihe turimo, natwe ijambo ry'Imana turi kuryumva. Aha ngaha ari kubabwira ngo abana ba Aburahamu nyakuri, noneho nitwe turi kubwirwa. Kandi noneho Yesu wavugaga iki gihe turamuzi, na misiyo yari yamuzanye yarayikoze kandi turabizi kandi yarayirangije. Noneho uko Abayuda bamubonaga nuko twebwe twamubona, ngira ngo noneho hari itandukaniro. Imana itugirire neza. Yababwiraga ko yavuye ku Mana ntibabyemere, ariko twe turabizi noneho yavuye ku Mana kandi yasubiye ku Mana. Yesu icyari cyamuzanye yaragikoze, yaradupfiriye kugira ngo abe igitambo Imana yishimira, abamwemera abamwizera ntitube tugicireho iteka. Arapfa, arahambwa, nyuma y'iminsi itatu arazuka, araboneka, hanyuma aza gusubira mu ijuru. Ibyo turabizi noneho. Ni ukuvuga ngo izi nkuru impamvu nashatse kuzisoma ni ukugira ngo noneho turebe niba koko ubu turi abana ba Aburahamu nyakuri. Imana itugirire neza, Imana idusobanurire, kuko noneho nta rujijo ruhari, nta kuvuga ngo Yesu ngo ni umuntu, ngo ni umwana wa Yosefu, ni umwana w'Imana, noneho turabihamya. None ndi kwibaza ngo se ubu turi abana ba Aburahamu noneho nyakuri? Imana idufashe, kuko aha ngaha yaravugaga ngo
nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri. No kuvuga ngo icyo tugira abana ba Aburahamu nyakuri ni ukuguma mu ijambo ry'Imana. Tukera imbuto zikwiriye bihari. Tugakora iby'ijambo ry'Imana. Tugakiranuka. Ibyo ni byo bitugira abana ba Aburahamu nyakuri. Imana idufashe. Ariko aho ngo baramuburanyaga. Ariko ngira ngo bene data igihe tugezemo noneho ntabwo ari cyo kuburanya ijambo ry'Imana. Ntabwo waburana n'ijambo ry'Imana. Kuko ijambo ry'Imana niko kuri. Kandi tumenye ukuri ukuri kuzatubatura. Ubwo abasubiza ngo se gute wavuga ngo turabaswe nta kituba ntabwo turi imbata nta nubwo turi ibibyarwa twebwe turabuze kuza ba Aburahamu Imana niyo data mbese bakagira ibisobanuro byinshi cyane. Ariko ngira ngo noneho ukuri kuraboneka. Ukuri kuraboneka. Ni ukuvuga ngo abamwemeye bakizera izina rye abo ni bo bana b'Imana. Abamwemeye bakizera izina rye abo ni bo yahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana. Imana idufashe. Aba rero barimo baharanya badashaka kubyumva. Ariko bene data nagira ngo mbabwire ngo no mu gihe cya none hari abantu bagiharanya n'ijambo ry'Imana na bugingo n'ubu. Hari n'abandi badashaka kuryemera na bugingo n'ubu. Imana itugirire neza. Ariko abana ba Aburahamu nyakuri nabaguma mu ijambo ry'Imana bagakora iki ijambo ry'Imana rivuga bakera imbuto zikwiriye abihanye bagakora ubushake bw'Imana bagakorera Imana mu bihe nk'ibi bakitanga bagakorera Imana. Imana itugirire neza. Tugeze mu bihe bigoye tugeze mu bihe bigoranye ibihe ubona abantu bamenye Imana by'ukuri bagombye gushyiramo izindi mbaraga. Bagombye gushyiramo izindi mbaraga kuko isi ifite umwanzi. Satani nawe arwanya Imana. Satani ni wa wundi ugenda abibura ijambo ry'Imana. Satani ntashaka abantu bamenye Imana by'ukuri. Satani ntashaka abantu bakorera Imana by'ukuri. Satani ntashaka abantu bebera imbuto zikwiriye abihamye. Satani ari kugenda avangira abantu b'Imana. Noneho Satani ari kugenda yerekana ko nta n'ubutumwa bwiza bukivugwa. Satani ari kugenda abibura asenya abakozi b'Imana. Ubwo rero bisaba ngo abakozi b'Imana nabo barasaba kurwana urwo rugamba bashikamye. Imana idusobanurire. Ijambo ry'Imana rigomba kuvugwa. Ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe yigwiriye. Ijambo ry'Imana tugomba kuriha umwanya waryo kubera ko ibihe turimo hari izindi mbaraga nyine zibirwanya. Anjya nkunda kubivuga kuba ku rugamba ntabwo ari ugukina. Kuba ku rugamba ni ukuba ufite n'imbaraga n'ishyaka nk'uko batwigishije ubushize. Ishyaka ryo kuba mu by'Imana kandi tukabikomeramo. Kubera ko turi mu bihe nyine abantu bagenda bacika intege, abantu bagenda babivamo, abantu bagenda basubira inyuma, abantu bagenda batakibikunze. Ariko iki gihe nyine nicyo tugomba nazo kwiyongeramo imbaraga. Kwiyongeramo imbaraga, bakorera Imana bagakorera Imana n'imbaraga, bavugira Imana bakayivugira n'imbaraga, abasenga bagasenga n'imbaraga, bajya mu materaniro bakajyaho n'imbaraga, mbese tukishyiramo imbaraga kugira ngo tubashe gutsinda urugamba. Kubera ko ijuru rizajyamo abanesheje unesha. Imana itugirire neza. Imana idusobanurire. Hano Abayuda rwose ntabwo bashakaga kwemera ibyo Yesu avuga. Baramurwanyije, baramugoye. Baramugoye. Baramugora. Ariso yari afite urugamba rukomeye. Reka mbabwire afite urugamba rukomeye. Bene data abakozi b'Imana. Nuzajya ubwiriza abantu ukabona barakurwanya ntibashaka kukumva barakugisha impaka. Jya wihangana kubera ko Yesu nawe yahuye nabyo. Yahuye nabyo baramugoye pe. Baramugoye baramuhinyura. Nkawe uratubwira iki? Nkawe ko tukuzi? Nkawe rwose uravuga iki? Wowe w'ejo bundi? Yageze n'ubwo ababwira ati mu by'ukuri Aburahamu nta nubwo mukora nk'uko yakoraga. Muramwiyitirira ariko nta nubwo mugenda nk'uko yagendaga. Arageza n'ubwabwiye ati nawe yashatse nibura kuba n'ibihe nk'ibi murimo kukumva ubutumwa ndi kuvuga ariko ntabwo ati ariko umunsi umwe Aburahamu yahuye na Yesu ngo arananezerwa. Burya Aburahamu niyo sekuruza w'abizera yizeye Yesu mbere. Aho rero havuzeho
hari abakorogosha bati nkawe utarageza imyaka 50 uvuga ko wahuye na Aburahamu gute ahabwa ati rero Aburahamu atarabaho ataravuka njyewe ndiho bati none warigereranyije ngo bahise bafata amabuye bashaka kuyamutera asohoka mu rusengero ngo arabacika arigendera urumva yarafite ingorane zo guhamya ukuri bene data ukuri guhamya ukuri biragoye kuvugisha ukuri biragoye muri iki gihe cya none guhagarara ukavuga ukuri ukahamya ukuri ntabwo byoroshye ariko birakwiriye kuko uri ku ijambo ry'Imana kuvugwa ari nayo mpamvu Imana idukangurira cyane kuvuga ijambo ry'Imana kuruta ijambo ry'Imana kuruta amagambo yacu ukuri ni ijambo ry'Imana nta kintu na kimwe utasangamo ahangaha harimo ibintu byose byagukiza harimo ibintu byakubeshaho harimo ibyagutabara hari ibyakurengera inama zose z'ubuzima muri Bibiliya zirimo aha niho hari ukuri aha niho hari ibyo kurya ibihumuriza abantu ibibakemura batannye ibi byose tubisanga ahangaha ibyo bari abantu mukuri biri muri Bibiliya ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana rero tugomba kurivuga uko byamera kose abumva bakumva muri bushize nababwiye uburyo ijambo ry'Imana ari nk'imbuto zigwezigwa mu nzira nyine inyoni zigatoragura abantu bagakandagira izindi zigwa kukara abantu bakakira ijambo ry'Imana bishimye ariko mu kandi kanya kabishingutsemo izindi zikagwa mu mahwa abantu bakabana n'ijambo ry'Imana ariko ntibera imbuto kandi barizi ariko ntibera imbuto kubera ibindi bibakikije bibaniga hanyuma akabaho rero n'ubutaka bwiza izigwa mu butaka bwiza zikera imbuto kubwo kwihangana Imana idufashe ijambo kwihangana rirakwiye kugira ngo tubashe kwera imbuto zikwiye abihanwa ahangaha rero nk'uko ijambo ry'Imana rindorerwamo aha ijambo ry'Imana ryashatse kutubaza ngo ese koko nitwisuzuma turasanga turi abana ba Aburahamu nyakuri turasanga turi abana b'Imana nyakuri Imana itugirire neza niki ijambo ry'Imana byashatse kutubwira ko twisuzuma tukareba mu by'ukuri niba turi abana b'Imana by'ukuri ese tugenda nk'abana b'Imana ese tubaho nk'abana b'Imana abana mu rugo babari n'abanyiri ibintu nyine byo mu rugo ntabwo waheza umwana mu rugo iwawe ikintu cyose abakemerewe yemerewe kujya aho ashaka mu nzu mu rugo yemerewe gufata icyo ashaka yemerewe kurya icyo ashaka yemerewe gusaba icyo ashaka yemerewe guhabwa icyo ashaka kuko ni umwana mu rugo rero niba turi abana b'Imana tugomba no kugenda nk'abana b'Imana tukayisaba icyo dushaka Imana tukayitetaho Imana tugomba kutubereye maso tugomba ko ari umubyeyi tugomba kwiturinze tugomba kutureberera Imana itugirire neza umuntu umwe yageze avuga ubutumwa avuga ati kugira umwana mu mugongo nta kibazo afite niyo imvura iguye baramutwikira nta kibazo afite iyo bageze ku kiraro bigengesera ngo batagwamo nta kibazo bafite umuhetse nyine umuhetse akora byose kuko umutekano w'umwana uri mu mugongo haleluya bene data twibere mu mugongo w'Imana umubyeyi ubundi twivira umunyenga w'agakiza Imana itugirire neza Imana iraduhetse ku mugongo wayo ntacyo tugomba gutinya mvura nigwe Imana iradutwikira ngeze ahanyerera Imana niyo ifata ingamba zo kuhaca ngeze ku biraro Imana itugirire neza Imana idufashe ku zuba ryinshi Imana iradutwikira mu bibazo Imana niyo ibi bireba niba turi abana b'Imana by'ukuri nta nicyo tugomba gutinya Imana idufashe Imana itugirire neza tugende nk'abana b'Imana tubeho nk'abana b'Imana tunezerewe twishimye Imana itubereye maso na Imana ntisinzira ntihunikira ngo yahumbye rimwe twashira kubera ibiduhiga nabyo birahari ibitwasamiye birahari
ibishaka kudukura muri uwo mwanya birahari ibidufitiye ishari birahari ariko turabana b'Imana haleluya turabana b'Imana turi mu biganza by'Imana bana b'Imana nyakuri ijambo ry'Imana cyo cyashatse kutubwira uri mu mubare w'abana b'Imana nyakuri nyine data birasaba kuguma mu ijambo ry'Imana kandi ukagendera muri ryo ugakora ijambo ry'Imana risaba ibindi bireba Imana reka nkubwire nimuguma mu ijambo ryanjye muzabigishwa banjye nyakuri ngo ni Yesu wavugaga ngo namwe muzamenya ukuri kuri niko kuzabatura icyo dusabwa rero uyu munsi ni ukuguma mu ijambo ry'Imana tukagenda uko ijambo ry'Imana rivuga ibindi Imana ibifite mu kiganza mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose muzabyongererwa aho hantu ndakunda cyane Imana izi ibyo dukeneye Imana izi ibyo dushaka Imana izi ibyo dukunda irabizi umubyeyi burya amenye icyo umwana we akunda yagenda mu isoko akavuga yabona ikintu kiza akavuga ati kinzi ko umwana wanjye agikunda akakibugurira atayakimutumye akakimuzana ko ni umwana we Imana ijya itugenera ibidukwiriye Imana ijya iduha ibyiza mu gihe gikwiriye tukishima icyo dusabwa ni ukuba mu ijambo ryayo icyo dusabwa ni ukwera imbuto zikwiriye abihannye icyo dusabwa ni ukuba abana b'Imana nyakuri ngo ariko bamwemeye bakizera izina rye abo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana umwami Yesu akwizera umwami Yesu tukizera igitambo cyatanze ku musaraba i Golgota tukizera amaraso yatumeneye tukamukunda ko ari twe yapfiye ibyo bitugira abana b'Imana tukaba muri ubu buzima turi abana b'Imana nta bidukanga ndashoje bene data ni ijambo yagira ngo twisuzume urebe niba uri umwana w'Imana nyakuri hanyuma numara kubibona ko wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukaba ugerageza buri gihe kugendera mu ijambo ry'Imana reka nkubwire ujye uryama mwizigure ujye uryama usinzire kubera ko Yesu atubereye maso Yesu atubereye maso umubyeyi mwiza aradukunda atwitaho araturinda aduha byose dukeneye nk'abana mu rugo Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo ritwereka ko turi abana b'Imana kandi koko niko turi kubera ko twakiriye umwami Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwacu Mana duhe kuguma mu ijambo ryawe nk'uko bidusaba kubera ko ibindi byose ufite mu kiganza ubuzima bwacu ufite mu kiganza Mana kandi ujye uduha kugenda nk'abana b'Imana ujye udakwera imbuto zikwiriye abihannye mu mwami twambika imbaraga dushoboze kuguma muri wowe Yesu dushoboze kuguma mu ijambo ryawe dushoboze kumenya ukuri dushoboze kubatugwa n'ukuri kw'ijambo ryawe Mana tugendere mu mbaraga z'ubutware bwawe urakoze rero kubumvisha ijambo ryawe mwami reka rishore imizi mu mitima ya benshi bagiye icyo bunguka bigira aho ribakora n'aho ribashyitsa kandi icyo bayo gikomeze kubicyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu